Oya, ntabwo nshaka kubiba, ntabwo nshaka kubiba. Sasa wumva ikintu nyina w'uyu mukobwa azira ni gutahatiriza abana bacu kujya mu mashuri. Für ISIS. Couldn't Ati Abatalibani bo byibura basoma Korowani, ati ariko niba uri uwo muri Islamic State, umuntu wayishinzwe gukorera Imana cyane. Be redeemed will be Abakobwa American diplomats. Ati abakobwa badashobora gucungurwa ni ba bandi Rangers misiyo yaguyemo abandi ba ranger shot out of the air, and yet n'abandi, n'undi mupilote mugenzi we arapfa. None urashinja umupilote ngo ni ikigwari, uramushinja ubugwari ku rugamba, eh? Watched his men be executed while Warrant Officer Collins chose safety over duty. Umva, bagenzi banjye bari bari kwicwa, aho kugira ngo umupilote afate umwanzuro wo kubatabara, afata umwanzuro wo abana. Ibintu bishaka ni uko babihereza buri mwana miliyoni 10 z'idolari. Abana ni barindwi, ubwo ni miliyoni 70. Noneho ikindi, bakarekurana bajya kujya muri kuva muri za Afuganisitani, bagendaga bacukura ahantu bakahataba intwaro. Atari ko bari abantu ni babi cyane kumenya aho twasize dutabye. Telefone nayisize, sawa. If anyone is Indangamuntu zacu muzishyire hano. American soldier. Umuntu wese bari buze gufata avuga ko ari umusirikare w'Umunyamerika, kubera ko iyo bamenye ko uri umusirikare w'Umunyamerika ntabwo bakwica, ahubwo baba bumva bakuguranamo ikindi kintu. Bagasatije baratubwira ngo nidufate amabuye dutere team leader wacu tumwice. Ati icyo gihe twese twarabyanze. Icyabaye ngo bahise bafata umugore w'umuturage wari uri aho ngaho. Hodoya Soprana, Adokao. Aka kantu reka. Amir. Maybe on a lower level. Da Hodoya Horum Damon Sumurate. Admira. Abahamagaye arahungwa baberewe ubuhungiro. Urumva, bibutsa no gukora subscribe. Yeah. Ikosa wakoze wowe. Filime bayita Nyina w'Umuntu. Urumva iratangira gusohoka ku wa mbere. Mwebwe murebe channel bita Analiza y'Impaya. Ni ukuri mwamaye utuntu tw'udusabu n'udutima. Nyuma y'uko umuryango yabyayemo umusabye gutamba umwana we w'imfura, Madelena yafashe umwanzuro wo kwiyambura amahirwe yo kurera umwana we. Uyu munsi ni umwana mukuru. Sibyo. Gusa uwamureze nka nyina ntamuha amahoro. Sibyo. Nyamara ha ntavuma Imana itavumye. Buri umwe uri muri ubu buzima ko maze kuburambirwa. Mama, mbabarira, girira imbabazi. Ikintu cyose Mbabazi avuze ku cyo cyemera. Ese iyo uje ugasanga Mbabazi aticanye natwe, ntabwo ubitekereza? Ariko nanjye ndacyari kukwigaho wowe na Mbabazi. Buri gihe si uba uri kumwe n'ibyana bya danger? Uyu munsi biratandukanye, nabonye umukobwa mwiza ndamukunda. Urukundo ntabwo ari Savimbi nzi. Afite umwana ngo bakundana, ngo aba yasaze, muva kuri phone ahita. Ntabwo ari Savimbi nzi, Imana. Niyo mpamvu mubwiye ngo uriya muniga dukeneye kumwicaza tukareba ikintu twamukoraho. Ariko ibintu by'urukundo cyangwa twamugira inama, ariko nanone umuntu wakunze. Uzi none ejo bundi hari indirimbo numvisha haraye yitwa ngo "Mfite itsinda muri". Bya bindi uzi utakora byatumye uva iwanyu ukajya muri geto. Ubu njyewe nawe intambara igize gute? Iratangira. Mama, ariko nta kintu. Nakubwiye ngo intambara kuri njyewe nawe igiye gutangira. Ntabwo wariye? Nari. Wari wagicoco. Ntabwo wariye, ntabwo wariye, ntabwo wariye. Nyina w'umuntu, nyina w'umuntu, nyina w'umuntu.